gusoma Bibiliya. Uyu munsi turasoma mu gitabo cy'Itangiriro igice cya 24 dusoreze ku gice cya 28 cy'iki gitabo. Itangiriro 24 umutwe w'amagambo aravuga ngo Aburahamu atuma igisonga cye gusabira Isaka umugeni. Aburahamu yari ashashe ageze mu za bukuru kandi Uwiteka yararahaye Aburahamu umugisha kuri byose. Aburahamu abwira umugaragu we umukuru wo mu rugo rwe wategekaga ibyo byose ati ndakwinginze shyira ukuboko kwawe munsi y'ikibero cyanjye nanjye ndakurahiza Uwiteka niwe Mana y'ijuru niwe Mana nyirisi yuko utazasabira umwana wanjye umunyakananikazi abo ntuyemo, ahubwo uzajye mu gihugu cyacu kuri bene wacu usabira umwana wanjye Isaka umugeni. Uwo mugaragara amusubiza ati ahari umukobwa ntazemera ko tuzana muri iki gihugu, byaba bityo naba nkwiriye gusubiza umwana wawe mu gihugu wavuyemo? Aburahamu aramusubiza ati wirinde gusubizayo umwana wanjye. Uwiteka Imana nyir'ijuru yankuye mu nzu ya data no mu gihugu yakuvukiyemo ikambwira indahiro iti urubyaro rwawe nzaruha iki gihugu. Iyo niyo izatuma marayika wayo akujya imbere nawe uzasabireyo umwana wanjye umugeni. Kandi umukobwa yaramuka yanze ntuzafatwe n'iyi ndahiro undahiye, icyakora ntuzasubizeyo umwana wanjye. Uwo mugaragu ashyira ukuboko munsi y'ikibero cya Aburahamu shebuja arabimurahira. Uwo mugaragu ajyana ingamiya 10 zo mu ngamiya za shebuja agenda afite ibyiza bya shebuja by'iburyo bwose. Arahaguruka ajya muri Mesopotamiya agera ku mudugudu w'Abanahori apfukamisha izo ngamiya ku iriba riri inyuma y'uwo mudugudu. Hari nimugoroba igihe abagore basohokera kuvoma arasenga ati Uwiteka Mana ya databuja Aburahamu ndakwinginze umihirwe uyu munsi ugire neza databuja Aburahamu. Dore mpagaze ku isoko abakobwa babo mu mudugudu basohokeramo baje kuvoma. Bibe bitya umukobwa ndibubwire ndakwinginze cisha bugufi ikibindi cyawe nkeho. Umukobwa ndibubwire uti ndakwinginze cisha bugufi ikibindi cyawe nkeho, akansubiza ati nkwaho nduhira ingamiya zawe abari we watoranirije Isaka umugaragu wawe. Ibyo nibyo bizamenyesha yuko ugiriye databuja neza. Nuko agisenga atyo Rebeka arasohoka, wabyawe na Betuweli mwene Miluka Mukanahori mwene se wa Aburahamu, ashyize ikibindi ku rutugu. Uwo mukobwa yari umunyagikundiro cyinshi kandi yari umwari, nta mugabo yigeze kuryamana nawe. Aramanuka ajya ku isoko aravoma arazamuka. Uwo mugaragu arirukanka aramusanganira aramubwira ati ndakwinginze mputuzi mu kibindi cyawe nko. Aramusubiza ati databuja nkwaho. Atenga amatira vuba ikibindi cye aramuharanywa. Amaze kuyamuha aramubwira ati nduhira n'ingamiya zawe zeguke. Ayasuka vuba mu kibimbiro arirukanka yongera kujya kwiriba kudahira adahira ingamiya ze zose. Uwo mugabo amwitegereza acecetse kugira ngo amenye yuko Uwiteka yahaye urugendo rw'amahirwe cyangwa atayaruhaye. Nuko ingamiya zimaze kweguka uwo mugabo yenda impeta y'izahabu, kuremera kwayo kwari nk'igice cya shekeli n'ibimeze nk'imiringa 2 byo kwambara mu kuboko byo kwambara mu maboko, kuremera kwabyo ni shekeli 10 z'izahabu. Arabimwambika aramubaza ati uri mwene nde? Ndakwinginze mbwira, kandi kwa so hari aho twarara? Aramusubiza ati ndi mwene Betuweli wa Miluka na Nahori, kandi ati dufite inganangano y'ibyo kurya bizihagije kandi dufite naho kubaraza. Maze uyu munsi uwo mugabo arunama yikubita hasi asenga Uwiteka ati Uwiteka himbazwe Imana ya databuja Aburahamu itaretse kugira databuja imbabazi n'umurava, nanjye Uwiteka anyoboye inzira ijya kwa bene wabo wa databuja. Uwo mukobwa arirukanka abwira abo mu nzu ya nyina uko byabaye. Kandi Rebeka yari afite musaza we witwa Labani. Labani arasohoka ajya gusanganira uwo mugabo kwiriba. Abonye ya mpeta ya zahabu zimeze nk'imiringa 2 zimeze nk'imiringa biri mu maboko ya mushiki we, kandi yumvise amagambo ya Rebeka mushiki we ati
ibyo ni byo uwo mugabo yambwiye. Niko kujya aho uwo mugabo ari, asanga ahagaze iruhande rwa za ngamiya ku isoko. Aramubwira ati, ngwino winjire, wihiriwe ku Uwiteka. Ni iki kigwagaritse hanze ko niteguye inzu n'ikiraro cy'ingamiya? Uwo mugabo yinjira mu nzu. Labani akura imitwaro kuri izo ngamiya, atanga inganagano y'ibyo kurya by'ingamiya n'amazi yo kumwoza ibirenge n'ayo koza ibyabo bari kumwe. Bamuzanira ibyo kurya, maze arababwira ati, sindya ntaravuga ubutumwa. Labani aramubwira ati, buvuge. Aramubwira ati, ndi umugaragu wa Aburahamu, kandi Uwiteka yahaye databuja imigisha myinshi, ahinduka umuntu ukomeye, kandi yamuhaye imikumbi n'amashyo n'ifeza n'izahabu n'abagaragu n'abaja n'ingamiya n'indogobe. Kandi na Sara muka databuja yamubyariye umuhungu akecuye, niwe yahaye ibye byose. Kandi databuja yarandahirije ngo ne kuzasabira umwana we umunyakananikazi abatuyemo, ahubwo ngo nzajye mu nzu ya se muri bene wabo, ngo abe aribo nsabiramo umwana we. Mbwira databuja nti, ahari umukobwa azaga ko tuzana. Aransubiza ati, Uwiteka ngendera imbere. Uwiteka ngendera imbere azatuma marayika we ngo ajyane nawe, azaha urugendo rwawe ihirwe, maze nawe uzasabira umwana wanjye umugeni wo muri bene wacu mu nzu ya data. Nugera kuri bene wacu nibwo uzafatwa n'indahiro nkurahije. Baramuka bamukwimye ntuzafatwe n'indahiro nkurahije. Maze uyu munsi ngera ku isoko ndasenga nti, Uwiteka Mana ya databuja Aburahamu, niba uhaye urugendo rwanjye ihirwe, dore mpagaze ku isoko bibe bityo. Umukobwa usohoka kuvoma nkamubwira uti, ndakwinginze mputuzi ku kibindi cyawe nuhu. Akansubiza ati, nkwaho ubwawe kandi nduhira ati nkwaho ubwawe kandi nduhira n'ingamiya zawe, abari b'umugeni. Uwiteka atoranije mwene databuja. Ngisengera mu mutima wanjye, Rebeka asohoka ashyize ikibindi ku rutugu, aramanuka ajya ku isoko aravoma. Ndamubwira nti, ndakwinginze mpanyweho. Acisha bugufi ikibindi n'ingoga agikuye ku rutugu rwe, arambwira ati, nkwaho, nduhira n'ingamiya zawe. Ndanywa, kandi yuhira n'ingamiya zanjye. Ndamubaza nti, uri mwene nde? Aransubiza ati, ndi mwene Betuweli na Nahori na Miluka. Mpera ko nkatira impeta ku zuru rye n'imiringa ku maboko ye. Ndunama nikubita hasi nsenga Uwiteka, mpimbaza Uwiteka Imana ya databuja Aburahamu yanyoboye inzira ikwiriye, kugira ngo mbonderemo umukobwa wabo databuja musabire umwana we. Nuko nimushaka kugira databuja neza, ntimumurerege, nimumbwire, kandi nimutabyemera nimumbwire, nanjye mpindukire njye iburyo cyangwa ibumoso. Labani na Betuweli baramusubiza bati, ibyo biturutse ku Uwiteka, nta kindi tubasha kukubwira, ari icyiza ari n'ikibi. Dore Rebeka ari imbere yawe, mujyana abe muka mwene shobuja nk'uko Uwiteka yavuze. Umugaragu wa Aburahamu yumvise amagambo yabo, yikubita hasi aramya Uwiteka. Uwo mugaragu azana ibintu by'ifeza n'iby'izahabu n'imyenda biha Rebeka, kandi aha na musaza we na nyina ibintu by'igiciro cyinshi. We n'abo bazanye bararya baranywa, baraharara buracya. Babyuka mu gitondo, arababwira ati, nimunsezerere nsubire kwa databuja. Musaza w'umukobwa na nyina baramusubiza bati, umukobwa nasigarane natwe iminsi 10 cyangwa isaga aho azabone kugenda. Aramusubiza ati, mwininza kuko Uwiteka yaho urugendo rwanjye ihirwe, nimunsezerere nsubire kwa databuja. Baramusubiza bati, reka duhamagara umukobwa tumubaze, twumvire imuva mu kanwa. Bahamagara Rebeka baramusubiza bati, urajyana n'uyu mugabo? Arabasubiza ati, turajyana. Basezera kuri Rebeka mushiki wabo n'umurezi we, basezera umugaragu wa Aburahamu n'abantu be. Bifuriza Rebeka umugisha, baramubwira bati,
mushiki wacu uzaba nyirakuruza w'abantu inzovu ibihumbi, urubyaro rwawe ruzahindure amarembo y'abanzi barwo. Rebeka ahagurukana n'abaja be bajya ku ngamiya, zirabaheka bakurikira uwo mugabo. Uwo mugaragu ajyana Rebeka aragenda. Bukeye Isaka aturutse mu nzira yo ku iriba ryitwa Lahayiroyi, kuko yari atuye mu gihugu cy'Inegebu. Isaka arasohoka ajya kwibwirira mu gasozi nimugoroba. Yubura amaso abona ingamiya ziza. Rebeka yubura amaso abonye Isaka ava ku ngamiya, abaza wa mugaragu ati, uriya mugabo ninde ugenda ku gasozi tugiye guhura? Uwo mugaragu aramusubiza ati, ni databuja. Rebeka yenda umwenda we yitwikira mu maso. Uwo mugaragu atekerereza Isaka ibyo yakoze byose. Isaka azana Rebeka mu ihema rya nyina Sara, aramurongora aba umugore we, aramukundwakaza. Isaka ashira umubabaro wa nyina yapfushije. Urubyaro rwa Ketura. Aburahamu arongora undi mugore witwa Ketura, babyarana na Zimurani na Yokishani na Medani na Kishani. Yabyaye Sheja na Dedani bene Dedani, n'Abashuri n'Abaritwishi n'Abarewuni. Bene Midiyani ni Efa na Eferi na Enoki na Abida na Eluda. Abo bose ni urubyaro rwa Ketura. Aburahamu yahaye Isaka ibye byose, ariko abana b'inshoreke Aburahamu yari afite abaha Imana akiriho, arabohereza ngo batandukane na Isaka umwana we, bagende berekeje iburasirazuba, bajye mu gihugu cy'iburasirazuba. Urupfu rwa Aburahamu. Iminsi Aburahamu yaramye n'imyaka 175. Aburahamu yageze mu zabukuru, aramya imyaka myinshi. Umwuka urahera, apfa ashaje neza, asanga bene wabo. Abana b'Isaka na Ishimayeli bamuhamba muri bwa buvumo bw'Imakipela buri mu isambu ya Efuroni mwene Sohari umuheti iri imbere y'Imamure. Niyo sambu Aburahamu yaguze n'Abaheti, ari naho babambye Aburahamu na Sara umugore we. Aburahamu amaze gupfa, Imana iha umugisha Isaka umwana we. Isaka yari atuye hafi ya rya riba ryitwa Lahayiroyi. Urubyaro rwa Ishimayeli. Uru ni rwo urubyaro rwa Ishimayeli umwana wa Aburahamu, uwo Hagari umunyegiputakazi umuja wa Sara yabyaranye na Aburahamu. Uku niko abana ba Ishimayeli bitwaga, nk'uko amazina yabo ari. Nk'uko babyaranye imfura ya Ishimayeli ni Neboyote, hakurikiraho Kedari na Adibeli na Misumasuma na Mishuma na Duma na Masa na Hadadi na Tema na Yeturi na Kedema. Abo ni bo bana ba Ishimayeli. Ayo niyo mazina yabo nk'uko imidugudu yabo iri, nk'uko ingo zabo ziri. Ni abatware 12 nk'uko amoko yabo ari. Imyaka Ishimayeli yaramye ni 137. Umwuka urahera, arapfa asanga bene wabo. Bahiravira batura bageze ishuri uri imbere ya Egiputa. Aherekeye Ashuri yari atuye imbere ya bene se bose. Kuvuka kwa Esau na Yakobo. Uru ni urubyaro rwa Isaka umwana wa Aburahamu. Aburahamu yabyaye Isaka. Isaka yari amaze imyaka 40 avutse ubwo yarongoraga Rebeka mwene Betueli umwaramu w'Ipadanaramu, mushiki wa Labani umwaramu. Isaka yingingira umugore w'Uwiteka kuko yari ingumba. Uwiteka yemera kwinginga kwe. Reba ko umugore wasama inda, abana bakinanira mu nda ye. Aribaza ati, ubwo bimeze bityo ibi bimbereyeho iki? Aragenda ajya kubaza Uwiteka. Uwiteka aramusubiza ati, inda yawe irimo amahanga 2, amoko 2 azatandukana, ahereye igihe azafira mu mara yawe. Ubwoko bumwe buzarusha ubundi amaboko, umukuru azaba umugaragu w'umuto.
maze igihe cyo kubyara kwe gisohoye zari impanga mu nda ye. Gakuru avuka atukura ari icyoya nk'umwenda w'ubwoya, bamwita Esawu. Hakurikiraho gato afashe agatsinsino ka Esawu, bamwita Yakobo. Kandi Isaka yari amaze imyaka 60 avutse ubwo Rebeka yababyaraga. Esawu aguza Yakobo ubutware bwe. Abo bahungu barakura. Esawu umuhigi, Esawu aba umuhigi w'umuhanga w'umunyeshyamba. Yakobo we yari umunyamahane make, yabaga mu mahema. Maze Isaka yakundiraga Esawu kuko yajyaga arya ku muhigo we. Rebeka we yakundaga Yakobo. Bukeye Yakobo ateka imboga, Esawu arinjira avuye mu ishyamba akuza. Esawu abwira Yakobo ati, ndakwinginze ngaburira ku bitukura utetse kuri ibyo bitukura byawe, kuko nkoza nicyo cyatumye yitwa Edomu. Yakobo aramusubiza ati, keretse twagura ubutware bwawe uyu munsi. Esawu aramusubiza ati, ubu se ko ngiye gupfa, ubwo butware bumariye iki? Yakobo aramubwira ati, ndahira uyu munsi. Aramurahira, agurisha Yakobo ubutware bwe. Yakobo aha Esawu umutsima n'ibyishimo yatetse, ararya, aranywa, arahaguruka arigendera. Uko niko Esawu yasuzuguye ubutware bwe. Isaka azerera mu gihugu cy'Abafilisitiya. Iminsi aritera muri icyo gihugu itari yategera mbere Aburahamu akiriho. Isaka agera ari kwa Abimeleki, umwami w'Abafilisitiya. Uwiteka aramubonekera aramubwira ati, ntumanuke ngo ujye muri Egiputa, uzature mu gihugu nzakubwira. Sohokera muri iki gihugu, nanjye nzabana nawe nguhe umugisha, kuko we n'urubyaro rwawe nzabaha ibi bihugu byose, kandi nzakomeza indahiro narahiye Aburahamu so, kandi nzagwiza urubyaro rwawe ruhwane n'inyenyeri zo mu ijuru, kandi nzaha urubyaro rwawe ibi bihugu byose, kandi mu rubyaro rwawe nimwe amahanga yose yo mu isi azahererwa umugisha. Kuko Aburahamu yanyumviraga akitondera ibyo namwihanganirije n'ibyo nategetse n'amategeko yanjye nashindikije nayo navuze. Isaka atura i Gerari. Abantu baho bamubaza iby'umugore we, harabasubiza ati, ni mushiki wanjye, kuko yatinye kuvuga ati ni umugore wanjye. Ati abantu baha be kunyica bampora Rebeka, kuko yari umunyagikundiro. Amaze igihe kirekire Abimeleki umwami w'Abafilisitiya arungurukira mu idirishya abona Isaka akinisha umugore we. Abimeleki ahamagaza Isaka aramubwira ati, biragaragara yuko ari umugore wawe, ko wavuze uti ni mushiki wanjye. Isaka aramusubiza ati, nuko nibwiraga nti be kunyica bamumpora. Abimeleki aramubwira ati, aramubaza ati, ibyo watugize ibyo ni ibiki? Byashigajeho hato umwe mu bantu banjye akaryamana n'umugore wawe, ukadushyirishaho icyaha. Abimeleki yihanangiriza abantu be bose ati, uzakura uyu mugabo cyangwa umugore we ntazabura gucirwaho iteka. Isaka abiba muri icyo gihugu. Muri uwo mwaka yeza ibirutaho inshuro 100. Uwiteka mu mugisha. Uwo mugabo aba umukire, agenda arushaho agezaho yabereye umukire cyane. Yari afite imikumbi n'amashyo n'abagaragu benshi, atera Abafilisitiya ishyari. Amariba yose abagaragu be bafukuye, Aburahamu akiriho, Abafilisitiya bari bayasibije ibitaka. Abimeleki abwira Isaka ati, genda utuvemo kuko uturuta cyane. Isaka avayo abamba amahema ye mu gikombe cy'Igerari aturayo. Isaka asibuza amariba bafukuye, Aburahamu akiriho, kuko Abafilisitiya bari barayasibye. Aburahamu amaze gupfa ayita amazina se yayise. Abagaragu ba Isaka bafukura muri icyo gikombe, babonamo iriba ry'amazi adudubiza. Abashumba b'i Gerari batunganira ayo mazi n'aba Isaka, bati na yacu.
Isaka yita iryo riba Eseki kuko bamugishije impaka. Bongera gufukura irindi riba naryo bararitonganira aryita Sitina. Avayo afukuza irindi riba ryo ntibaritonganira aryita Rehoboti. Aravuga ati none Uwiteka dushyize ahagutse, natwe tuzororokera muri iki gihugu. Avayo arazamuka ajya i Berisheba. Uwiteka amubonekera iryo joro aramubwira ati ndi Imana ya Aburahamu, ntutinye kuko uri kumwe nanjye, kandi nzaguha umugisha ngo ize urubyaro rwawe ngiriye umugaragu wanjye Aburahamu. Yubakayo igicaniro, yambaza izina ry'Uwiteka, abambaye ihema rye, kandi abagaragu ba Isaka bahafukura n'iriba. Maze Abimeleki ava i Gerari ajyana ahari na Ahazati inshuti ye na Fikoli umutware w'ingabo ze. Isaka arababaza ati ni iki kibazanye aho ndi kandi munyanga, mwaranyirukanye aho muri? Baramusubiza bati twabonye neza yuko Uwiteka ari kumwe nawe, turavuga tuti dushyire indahiro hagati yacu nawe kandi dusezerane nawe yuko utazatugirira nabi nkuko natwe tutakwakuye, ahubwo twakugiriye neza gusa, tugusezeraho amahoro. None uhiriwe ku Uwiteka. Nuko Isaka abatekera ibyo kurya, bararya baranywa, bazinduka kare bararahiranya. Isaka arabasezerera bamusiga amahoro. Kuri uwo munsi abagaragu ba Isaka baraza bamubwira iby'iriba ryafukuye bati tubonye amazi. Aryita Sheba. Nicyo gituma uwo mudugudu witwa Berisheba na bugingo n'ubu. Esawu amaze imyaka 40 avutse arongora Yudite mwene Beri umuheti na Besemati mwene Roni umuheti. Bababaza imitima y'Isaka na Rebeka. Rebeka yoshya Yakobo kuriganya se. Isaka ashaje, amaso yamaze kuba ibirorirori, ahamagara n'imfura ye Esawu ati mwana wanjye. Aritaba ati karame. Aramubwira ati dore ndi umusaza, sinzi igihe nzapfira, none ndakwinginze enda ibyo uhigisha, ikirimba cyawe n'umuheto wawe, ujye mu ishyamba umpigire y'umuhigo, untekere inyama ziryoshye nk'izo nkunda, uzinzanire nzirye mbone kuguhesha umugisha ntarapfa. Rebeka yumva Isaka abwira umwana we Esawu. Esawu ajya mu ishyamba guhiga ngo ahigire se umuhigo. Rebeka abwira Yakobo umwana we ati numvise so abwira Esawu mwene se ati mpigurira umuhigo, untekere inyama ziryoshye nzirye, nguheshereze umugisha mu maso y'Uwiteka ntarapfa. Nuko none mwana wanjye wumvira ibyo ngiriye kugutegeka. Jya mu mukumbi uzanira abana b'ihene beza 2, nanjye ndabatekera soba b'inyama ziryoshye zimeze neza, zimeze nk'iza akunda, nawe uzishyire so azirye aguhesha umugisha atarapfa. Yakobo asubiza Rebeka nyina ati dore Esawu mukuru wanjye ni cyoya, njyewe umubiri wanjye ni umurembe. Ahari data yankoraho akamenya ko ndi umuriganya, nkizanira umuvumo mu cyimbo cy'umugisha. Nyina aramusubiza ati mwana wanjye, umuvumo wawe aba ari njye ubaho, nyumvira gusa ugenda uzinzanire. Aragenda arazizana aziha nyina. Nyina ateka inyama ziryoshye nk'izo se akunda. Rebeka yenda imyambaro myiza ya Esawu imfura ye, iyo yari afite mu nzu, ayambika Yakobo umuhererezi, kandi ashyira impu z'abo bana b'ihene ku bikonje bye no ku ijosi rye aharembekereye. Aho umwana we Yakobo za nyama ziryoshye yatetse n'umutsima yavuze. Yakobo ahabwa umugisha na se. Ajya hose aramuhamagara ati data. Aritaba ati ndakwitaba, urinde mwana wanjye. Yakobo asubiza ati ndi imfura yawe Esawu, nkoze ibyo wantegetse, ndakwinginze byo kurya ku muhigo wanjye kugira ngo mpeshe umugisha. Isaka abaza umwana we ati niki kiwukubonesheje vuba utyo mwana wanjye? Aramusubiza ati
ni uko Uwiteka Imana yawe impaye ishya. Isaka abwira Yakobo ati, mwana wanjye igira hino ndakwinginze ngo ukorakore, menye yuko uri umwana wanjye Esawu koko cyangwa kutari we. Yakobo yegera Isaka se aramukorakora, aravuga ati, ijwi ni irya Yakobo ariko ibikonjo ni ibya Esawu. Ntiyamenya uwo ari we kuko ibikonjo bye biriho ubwoya nk'ibya mukuru Esawu. Nuko amuhesha umugisha, aramubaza ati, uri umwana wanjye Esawu koko? Aramusubiza ati, ndi we. Aramubwira ati, unyegereze nanjye njye ku muhigo w'umwana wanjye kugira ngo nguheshe umugisha. Arawumwegereza, ararya, amuzanira vino ashozaho. Isaka aramubwira ati, mwana wanjye nyegera unsome. Aramwegera aramusoma, yumva impumuro y'imyambaro ye, amuhesha umugisha ati, impumuro y'umwana wanjye imeze nk'iy'umurima w'Uwiteka yahaye umugisha. Nuko Imana iguhe ku kivime kiva mu ijuru no mu mwero w'ubutaka n'imyaka y'impeke myinshi na vino nyinshi. Amaboko agukorere, amahanga kwikubita imbere, utware bene so bene nyoko bakwikubita imbere. Uzakuvuma wese avumwe, uzakwifuza umugisha wese awuhabwe. Esawu asabana amarira umugisha. Isaka arangije guhesha Yakobo umugisha, Yakobo akiva mu maso ya Isaka se, Esawu mukuru arahinguka, nawe ateka inyama ziryoshye azizanira se. Abwira se ati, data, byo kurya ku muhigo w'umwana wawe kugira ngo mpeshe umugisha. Isaka se aramubaza, turinde? Aramusubiza ati, ndi umwana wawe w'imfura Esawu. Isaka ahinda umushyitsi mwinshi cyane ati, ninde wahize umuhigo akawunzanira, nkaba nariye kuri byose utaraza nkamuhesha umugisha, kandi koko azanawuhabwa. Esawu yumvise amagambo ya se, aboroga umuborogo mwinshi w'umunyamahoro. Abwira se ati, njye nanjye mpesha umugisha data wambyaye. Aramusubiza ati, murumuna wawe yazanye uburiganya yiba umugisha wawe. Aramubwira ati, Yakobo ni Yakobo koko, izina ni ryo muntu. Ubu ni ubwa kabiri ndiganya, yankuyeho ubutware, dore none nkuyeho n'umugisha. Arongera aramubaza ati, nta mugisha wansigiye? Isaka asubiza Esawu ati, dore namuhaye kugutwara, na bene se bose nabamuhaye kuba abagaragu be, kandi namugaburiye vino n'imyaka y'impeke. Nagukorera iki mwana wanjye? Esawu abaza se ati, nta mugisha n'umwe usigaranye data? Njye nanjye mpesha umugisha data. Esawu araturika ararira. Isaka se aramusubiza ati, ubuturo bwawe buzaba kure y'umwero w'ubutaka, buzaba kure y'ikive, buzaba kure y'ikime kiva mu ijuru. Inkota yawe niyo izakubeshaho, kandi uzakorera murumuna wawe, kandi nugoma uzikuraho uburetwa yagushyizeho. Esawu ashaka kwica Yakobo. Esawu yangira Yakobo umugisha se yamuhesheje. Esawu aribwira ati, iminsi yo kwiraburira data iri bugufi, nibwo nzica murumuna wanjye Yakobo. Babwira Rebeka amagambo ya Esawu imfura ye, atumira Yakobo umuherereza, aramubwira ati, dore mukuru wawe Esawu agiye kwimarisha agahinda wamuteye kukwica. Nuko rero mwana wanjye nyumvira, haguruka uhungire i Harani kwa Labani musaza wanjye, umarane nawe iminsi itari myinshi, ugeze aho uburakari bwa mukuru wawe buzashirira. Ugeze aho inzika ya mukuru wawe izaviraho, akibagirwa ibyo wamugiriye, maze nzabona kugutumira ugaruke. Ni iki cyatuma mbapfushiriza rimwe mwembi? Rebeka abwira Isaka ati, ubugingo bwanjye burambiwe b'abahetikazi. Yakobo yarongoraga umuhetikazi nka babandi, ubugingo bwanjye bwamarira iki?
Isaka yohereza Yakobo i Padanaramu gusabira umugeni. Isaka ahamagara Yakobo amuhesha umugisha, aramwihanganiriza ati ntuzarongore umunyakananikazi, haguruka ujye i Padanaramu kwa Betuweli sogokuru, usabe y'umugeni mu bakobwa ba Labani nyokorume, kandi Imana ishobora byose iguha umugisha, ikororotse ikugwize mu biteraniro ry'amahanga, kandi we n'urubyaro rwawe narwo ibaho umugisha yahaye Aburahamu, kugira ngo uragwe igihugu cy'ubusuhuke bwawe, icy'Imana yahaye Aburahamu. Isaka yohereza Yakobo aragenda ajya i Padanaramu kwa Labani mwene Betuweli umwaramu, musaza wa Rebeka nyina wa Yakobo na Esawu. Kandi Esawu abonye yuko Isaka yahesheje Yakobo umugisha, akamwohereza i Padanaramu gusabira y'umugeni, kandi ko yamwihanangirije akimuhesha umugisha ati ntuzarongore umunyakananikazi. Kandi Yakobo yumviye se na nyina akajya i Padanaramu. Esawu abona yuko abanyakananikazi batanezereza se Isaka, ajya kwa Ishimayeli asabayo Mahalati umukobwa wa Ishimayeli ya Aburahamu mushiki wa Nebayoti, amuharika babagore afite. Imana ibonekera Yakobo mu nzozi. Yakobo ava i Berisheba agenda yerekeje i Harani, agera ahantu araharara buracya. Kuko izuba ryari rirenze, yenduye mu mabuye yaho araryisegura, aryama arasinzira, ararota abona urwego rushinzwe hasi kugeza mu mutwe mu ijuru, abamarayika b'Imana baruzengurukiraho barumanukiraho. Kandi Uwiteka yarahagaze hejuru yarwo aramubwira ati ndi Uwiteka Imana ya sogokuru Aburahamu, Imana ya Isaka, iki gihugu uryamyeho nzakiguha ubwawe n'urubyaro rwawe. Urubyaro rwawe ruzahanywa n'umukungugu wo hasi, uzakwira iburengerazuba n'iburasirazuba n'ikazi n'ikusi, kandi muri wowe no mu rubyaro rwawe nimwe imiryango yose yo mu isi izahererwa umugisha. Dore ndi kumwe nawe, nzakurindira aho uzajya hose, kandi nzakugarura muri iki gihugu, kuko nazagusiga ntarakora ibyo nakubwiye. Yakobo arakanguka aravuga ati ni ukuri Uwiteka araha hantu, nanjye nari ntabizi. Aratinya aravuga ati erega aha hantu hateye ubwoba, aha hantu nta kindi ni inzu y'Imana, aha niho rembo ry'ijuru. Yakobo azinduka kare kare, yenda ibuye yiseguye, ararishinga ngo ribe inkingi, arisukaho amavuta ya elayo. Aho hantu ahita Beteli, ariko mbere uwo mudugudu witwaga Luzi. Yakobo ahiga umuhigo ati Imana nibana nanjye ikandindira muri uru rugendo ngenda, ikajya impa ibyo kurya n'ibyo kwambara, nkazagaruka kwa data amahoro, Uwiteka azaba Imana yanjye, n'iribuye rishinge nk'inkingi izaba inzu y'Imana, kandi ku byo uzajya umpa byose sinzabura kuguha kimwe mu 10. Murakoze, tuzakomeza ubutaha.